namna. Waraje muri ka free zone? Oya naga ari ka free zone ka free day nago ziko. Eh, haja mbandi ka free day, ka free day. Eh, abari ka free day nyine. Biri yabaye amasaha haramasa bahera saa mbiri baba saa ni saa moya ndakeka baba batangiye gufunga nyine imihanda imwe n'imwe bagiye gukoreramo. Rero nanjye nibyo bibazo nahuye nabyo kugenda birangora abamotari kujya babona aho anyura byari ikibazo kuko iyo mihanda bari bayifunze. Bari bayifunze. Aha bimeze bite? Bimeze neza nta kibazo. Cyangwa rwose ntariyaje. Rega niyo bya bidacamo uriyakira nose ikintu udafite ubushobozi bwo kuba wagikora uko ugishaka unyine uracyakira ukagitwara uko nguko ukagitwara uko nguko hari umuntu ajya kuvuga ngo niba ngo baheberurwa urwagize ngo no guhebera urwaje se ya ntabwo ariko bimeze sumaya meze neza nta kibazo nyine no mukunzi ushima imana ndetse n'umwana yego mukara cyamva deja kwamva mukumbeta kumbuye nde uzareba sumaye uzamukura hese koma mudugu yavuze ngo niwemeye no kuza aho twimukiye ntabwo tukibahandi nyine bitewe na bya bibazo byagiye bizamo hari ibintu bitagiye bigenda neza aho ra mwana mukobwa ashaka no kuba kibyo tubyira ariko nahuye n'ibibazo bitanyure byanatumye dufata umwanzuro wo kuba twakwemuka kuko umuntu yatinyitsaga kuri ibintu nka bira byo gufata nimero z'abana akagenda abandikira baka amafaranga nubwo kwica yakwica rero mu rwego rwo kwirinda ibyo bibazo byose umuntu yari yarangije nyine avuga ati kaba agiye kureba indi nzu abamo warimutse narimutse ariko nabyo nawe navuga ko byari byagenda neza kuko uwo muntu wayiduhaye kutambwiza ariko uzi ko ari ahubwo uzi ko ari ibyo wari yari yaje mu rugo kuko naraguhamagaye telefone yawe ntiyacamo urumva nsanga harakinze mbajije umuturanyi arambwira ngo ntibahari gusa n'icyo yambwiye impamvu ubwo bakubwiye gutyo ubwo waje twebwe twimutse bitewe n'uko sinigeze sinzi nimba warabi kurikiranye twahuye n'ibibazo bitatworoheye mu rugo ntabwo ibyo nabimenye ariko kabena mbigusobanurireho ari nayo mpamvu nyine nakoze ikosa ryo kuba narabivuze bitewe na stress nari nayimfite nanatawe umutwe ubwo hajemo ikibazo nyine cy'umukobwa twabanaga mu gipangu ari umushuti wawe se oya nyine nk'uko wakwimukira ahantu ugasanga uwo kuko twagiye tuhamusanga nawe yari umupanga bisanzwe wa maho ngaho ariko nyine tubona ko ari umwana mwiza tuzi yaratuyemo hajya hepfo ariko nyine araduhemukira ashaka no kuba yakora ikosa ryo ko yaniranya n'umugore kwa kuntu umuntu yavuga amagambo atari meza yabasoma yatanze ukuntu imiterere yanjye uba rwarasenyutse none akagenda yakabana amafaranga ababwiye ibintu bitari byiza waragerageje ku oya nakugerageza kuko ntabwo wabona ibibazo ndi gucamo ngo njye kugerekaho n'utundi tubazo twa hato na hato wageretseho ibindi ibyo sinanabibonera umwanya ahubwo we nyine hari ukuntu umuntu aba yafite n'inzu zitari nziza ubwo rero byatumye dufata umwanzuro ni amafaranga twari dufite ngo tujya gukodesha inzu gusa uriya muntu waducumbikiye nawe yabigizemo uruhare kugira ngo tubone indi nzu tujya nkuko twaramuganira turabona ati turi guca mu bibazo byose nyine turabimubwira nk'umubyeyi kuko yadufashe nk'abana hari rero ati rero umukobwa utangiye gukora ibi ngibi yirengagije ibibazo muri gucamo yazanabakora ibindi bitari byiza ati rero njye inama nabagira ni ushobora kurekera umwana hano ugasanga nawe baramuhemukiye cyangwa baranabahekuye mwebwe mushaka amafaranga mugende mukodesha ahandi hantu ndavuga nta amafaranga dufite ati hari umushuti wanjye tuziranye ngiye kumutereta ababahaye inzu muyibemo ati noneho muzamwishyura mwayabonye uwo mushuti we nyine bibanza no kwanga ariko ageze aho arabyemera tumubwira ko tuzamwishyura mu matariki 15 z'ukwezi kwa munani turavuga ati nta kibazo reka tube turimo duhunga izo rwaserera za hato na hato tujya aho dutuje niyo mpamvu papa wenda waba waraje mu rugo ukambura nayo mfite izo stress umugore we nawe dusa nkaho tutavugana neza bitewe n'ibyo bibazo hikuta ibibazo bya famiye yiwe nabonaga bari kugenda batuka mamu dogo wiwe numva nyine nacanganye kubera ukundi umuntu umwotsi ucumbira mu mutwe numvaga nyine ndimo ndashya bamutukaga rero nanjye ariko bamereye hanyuma rero ubwo rero byari mu camake nyine gushuje abantu n'abashuje kuko iyo babonye nageze ahangaha amahoro kandi nkaba nkibasha gusohora uyu mwuka duhumeka si twebwe tuwihaniye imana iwuduha iyo ukibasha kuvuga
aba ari byo kwishimira ubumeze neza n'abandi nabo ubwo nizere ko bameze neza n'abatameze neza bakomeze kwihangana uyu munsi birangije weekend ariko Imana igenda icinzira aho munatatekereza gakoze hanyuma rero wa kuri kumubona hano nawe afite igihe gitoya gutyo na gutyo niwe muntu wamushakaga umuntu wambaye ngo hamagare bari binashaka kumuvuganaho kandi mukabiganiraho neza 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 gutyo na gutyo hanyuma sankanye rero dore n'uwawe dore nshatse ngo warahara paka urakoze rero urakoze cyane ndagushimiye kandi nawe Safi urakoze cyane kandi ukomeze wihangane nubwo ubuzima waba butoroshye bizi ko butoroshye ku mpande zombi natwe ntabwo tworohewe bo mu minsi ishize rero nyoko ubukwe yarampamagaye uzi yuko mu minsi yashize twari twavuganye ko nkubwira ko ibintu byo kuri kamera mbaye mbihagaritse yego ariko mbona ubyemeye utabyemeye cyane cyane ko nifuzaga ko nawe numvaga ubuzima bwanjye nawe nasumaye na nyoko bukwe tugomba kuba tubihagaritse mu bijyanye n'itangazamakuru nza kureba uyu mushuti wawe rero nari namuhamagaye mubwira ko duhari kumubwira ko nta kiganiro turi bukorane nari nabimusobanuriye ariko araza nyine mbonaje n'igikapu n'amakamera ndamubwira rero nibyo nahoze mubwira kandi ndamubwira rero ngiye mfite ikibazo gikomeye nashaka kugira ngo tuganireho ariko tutari kuri kamera nibwo anyigishije ansobanurira arambwira ati ibyiza bya kamera ni ibi ngibi gutya na gutya ampa ingingo numva nanjye ziramfashe zimfashe yampaye amasomo zimfashe rero turaganira ariko mubwira ko nubwo tuganira ariko twaba turi kuri kamera twaba turi inyuma yayo uko biragenda kose ndibuze gukenera Safi nibwo yafashe icyemezo cyo guhamagara usanze rero hari byinshi twari tumaze kuganiraho njye nawe mu kanya twari tugutegereje ari byinshi twaganiriye nawe namuhaye amateka y'inzira n'imaze iminsi nshamo muri iyi minsi ukuntu bimeze kuko nyoko ubukwe yaramereye uko byageze hagati nyoko ubukwe akarakara cyane akanga no kongera kumfata na telefone yanjye akayiboruka byose na yes kandi binyisigana bya bigeze ahantu heza ubwo icyo yansabaga cyari kimwe kwari ukumubwira ngo umwana we arahangaha ibyo rero urabizi ko nagenzi wawe naje wawe inshuro zigeze muri ebyiri umbaza uti papa bite kuntunguye urumva nkabwira ko nari ngusuye bitewe n'uko wenda ntatekereza ntatese ko utampamagaye ntinamayinite ariko ntabwo yari yo mpamvu bwari uburyo bwo kugira ngo ndebe byibuze ko nazagwa kuri Sumaya kuko njye iyo nza kumugwaho ntabwo nari kukugirira ibanga ntibyari gushoboka nta nubwo ari kubimbwira ngo mbyumve naje dukutungurwa rero icyemezo gikomeye cyaje kuntungura gitangaje ni ukuntu Sumaya muri iriya minsi yose nazaga iwawe yari ahari ariko n'umubona ariko simubona ubu ni inshuro ya gatatu yo nasanze rudadiye ubwo mwari mwarimutse aho twari twarimutse kuko byari ibibazo bikomeye cyane urumva ibyo inshuro ya gatatu bwo simbizi nyine nagiye nta gisubizo mbonye none ndashaka kubaza muhungu wanjye ibi bintu urimo gukora ko bitari byiza bitarimo kunshimisha na gato bikaba bitarimo gushimisha nyoko bukwe murabona amaherezo yabyo ari ayahe uzaho ibiganiro byari bigeze na mabukwe wawe nyoko bukwe wawe urumva uzaho byari bigeze uri kumva ibi byose ubasha kumpisha umwana igihe cyose kingana gutya umufite hari iwawe ngo we na nyina wabo kuko utambeshye wambwira ko biramira umwabikoreye unteje nyoko kuko arantutse ejo bundi yarantutse aranyandagaza ambwira uburyo ndi umugambanyi ambwira uburyo umwana we ngo tumaze kumugira ikirara dusigaye tumwiba uko tubishaka none urumva hajemo na dosiye hinjiyemo na dosiye ya murumuna we urumva none ubu nanjye ubwo twese ngo turi abagambanyi bene mwabikoreye iki urumva iherezo ryabyo ari iri rero papa mbere na mbere ndabanza gusaba imbabazi kuba waraje ukambura mbona no kubasaba imbabazi kuko natinze bitewe n'uko mu gihe cy'impeshyi amazi aba yabuze paka yamagaye nagiye kuvoma ariko nahise nkora ibyo bwabwa kugira ngo ndabasaba ndavuga ngo mwamfashe mukama amazi ko hari ikibazo muhe nacyo kuko numvaga yuko nyine nshaka kuza ngo tuganire naho ku kigendanye na sima wazaga ukamubura mu by'ukuri yabaga hari ariko ni nka kwa kundi ni nk'imana ibikora twebwe nta ruhare twabyizemo kugira ngo uze usanga adahari kuko ndibuka ko ubwa mbere waje ibintu byose mubishyira ku mana uretse urukundo ubwarwo rurivugira reka ndabigusobanurira urukundo rwawe na Sumaya
urukundo rwanjye na Sima n'urwakera ariko ntangiye kurukemanga imyitwarire murimo kujya ntago nzuri urukundo iherezo ryari uko bizagenda wenda reka nkomeze musobanurire ubwa mbere uza wabaye ukinjira nawe agiye mu cyumba aki mu cyumba uvuze ahita nyine yatongera gusohoka nyine n'aceceka kuko nyine byari muri systeme yanjye nawe ndetse na mama we mutoya kuko mama we mutoya yaravuze ati rero Sima ajya kugaruka nge mbifitemo uruhare kandi nge ndi kurwanira ishyaka mwebwe kugira ngo urukundo rwanyu rwogere mu bane mu mahoro mutuje ati rero nimuzatume hari umuntu umwe muzamenya ko muri kumwe ibindi nge mu bindi kire nzabyikorera none narani yaravuga ati bura mukuru wanjye ni strategy yakoresheje kugira ngo afatishe papa wawe abashe ko yamenya aho umukobwa wari none ibi byongeye bibi bindi bibazo ati ngenda muzi ni mukuru wanjye twararira ngo twarabyirukanye turaziranye ati iriya ni strategy bari gukoresha kugira ngo papa wabone yuko yahindutse ariko namara kumubona aho umukobwa wari ibibazo biraza kuba ibindi bibazo niyo mpamvu rero yavuze ati nimuzagira umuntu mubibwira turaceceka nyine turatuza niyo azajya no gusubira kuri kamera rero ntabwo bwari ubugome twebwe twaravuze ati nitubikora kandi murumu nawe baziranye atubujije atubwiye ati ngenda muzi ya ni strategy ari gukoresha naho twari kubirengaho yaratubwiye nitumara kukubwira ko ahari nawe ntabwo wari kutugira ibanga ariko tuvuga ati nguyu Sima ariko ibibazo nibwo byari guhita biba ibindi rero muri aka kanya ntabwo navuga ikigendanye wenda no kuri Sima ya ngo mama avuga yuko ngo tumaze kumugira ikirara rega Sima ya si umwana ubundi mwebwe ubwanyu nk'ababyeyi mwakagombye kwicara mukavuga ati abana barana ngeze naho nge nenda gusa bite n'ibibazo by'imiryango mwaduha amahoro mwebwe mukabigana nk'ababyeyi mukavuga ati nimba hakeneye ibi n'ibi reka tubikore nimba ari no kwiyambaza inshuti n'abavandimwe mu kazi bigakemuka bari batangiye kubiganira mu gitondo oya oya wivuga ngo bari batangiye se nkubaza sa uretse mbanze nkubaza ubu ngubu ikibazo kiranakomeye rero sibyo wowe hari inzira ucamo utekereza kugiye koroshya ibibazo ariko bikaba birimo birakomera kuko nk'inzira waciyemo kuko nange nkimara kumenya ko Sima yari iwawe ntekereje n'imbaraga ubwanjye nakoresheje sibyo ntekereje inshuro nakubajije wabuze ahantu umugore wawe ari urabize inshuro zose wagiye umpakanira uransendera umubwira ko utaza ahantu kandi umufite mu cyumba none uyu munsi wa none wari nyirubukwe n'umuntu wari nyokobukwe n'umuntu ntimwari muri kumwe sibyo ese mbanze ubu ngewe turagumana gute mbwira uburyo mbese icyo ndi bugukore ni igiki ese muragumye mu bane nk'ubwo nyere nyokobukwe yampamagaye ambwira yuko ugomba ngo tugomba kugumana umwana ngo nakungo nuwacu ngo ntagakira ubu uri kumva ngo nta yandi magambo ashaka nta yindi mishyikirano afite sibyo mbese ubwo byumvikane nta kindi kintu byawe nibyo kumubwira ngo murajya kwirega murajya kugira gute ibyo nta kibishaka ese muzabana nk'abantu muri aho mutagira imiryango wowe uratekereza ko bizagenda uriya mukecuru namara yavuze ngo tugumane yambwiye ngo nako ntabwo ari wowe yambwiye ngo nitumugumane aramuduhaye bigo birakemutse bivuze urumva igikemutse ari ikenye uwo mwana muzaba bavuze ngo tumugumane ngo nyine avuze yuko nyine urukundo rwacu rukomeze rwogeye n'ibibazo birakemutse ndakubaza bamuciye mu muryango ave ntabwo uri kubyumva uremere bwiza niko bamuciye mu muryango avuze tumugumane ubwo bivuze ngo avuze yuko mubyarutse mu bana nicyo bishatse ubwo si nk'ibyo ngibyo niba akubwiye ati nta Sima si nkimushaka mu bana banjye we ni kwa nyibwe yambwiye ati sinkimora mu bana banjye igihe cyose mumaze uko mwamugize uri kumva yanazemo n'akantu nuko atagize yumvika asa nk'unyumvikanisha ko mu gihe cyose cy'uburwayi bwe ari ingaruka zacu nako nkumvamo ariko ndatuzananga kubigira intambara ngo mbigire ariko nagira nkumvishe yuko ubu mama Sumaya uburakara afite sibyo sinzi ko hari ikintu uri buze kugenda umubwira sinzi ko hari ikintu nanjye nibujye kumubwira gusa ubwo igishoboka ubu ni ukuvuga ngo ahantu bisigariye ni ukumutumaho paka nta n'undi kuko na muri umuntu sinzi ko bavugana uyu munsi wa none undi muntu wenda ushobora kumutumaho Ivona hari simbizi ariko Ivona nawe sha umvaye Ivona we keretse Imana yo mu ijuru urumva ubwo rero umuvandimwe wanjye ndimo ndibaza muhungu wanjye biragenda gute
urumva biri bugende gute uko mu byukuri kunsebeje kwa nyoko bukwe naho ukaba risebeje kwa nyoko bukwe nanjye aho naringeze ibigano ko aramaze kubyica buru byarangiye ariko papa wembira ngo ndagusebeje cyane nayo ndisebeje ahubwo vuga none sutansebeje utansebeje twarisebeje bigizwemo n'ababyeyi byakagombye kumenyekana kuri kamera yuko umwana umufite nge ntaranamumenya gibuze uyu mwanza gukabimbyambere ko mumushyira kuri kamera gibuze wenda mukabishyira kuri kamera namaze kubibwira mu ariko ngiye nabye navuze ahubwo mama mudogo wiwe niwe wabivuze kuko ngiye yarambiye ko nazigira mbivuga ahubwo wajya kubivuga byanga bagombaga kubimbwira wenda niyo mani mumpamagara mukabimbwira muri mu kiganiro nkahamagara mu masomo wenda cya kiganiro kazakibona we ngiye namaze kubimubwira namaze kumenya ahantu ari none wahubwo arangize arambwira ati genda ujye kujya namwe ntimwigeze mubimbwira none se nari ntabihakana kandi ikiganiro cyamaze gutambuka we yakibonye arimo arambaza ati birashoboka bite kuba butazaho umwana ari arambaza ati se umuhungu watuye urahazi ntindahazi maze no kujyayo inshuro eshatu wagiyeyo ntinagiyeyo none se niba waragiyeyo byashoboka bite kuba butazi ko umwana wanjye ari hari rero ikintu numva cyashoboka niba ndi yamaje kumenya ko umukobwa we turi kumwe kandi nawe ari umuntu mukuru yahita atekereza kumva yuko umukobwa we nta handi hantu yajya ari ku mugabo wiwe rero ubungiriye inama urumva nakora iki koko mu byukuri mbwiraho ibigano twe bigeze nawe wari uhaze urumva uyu mwana namukorera iki nawe nimba ari umuntu ukunda umwana wiwe amukunda urumva kimukunze erega ngiyewe uriya mu mama nibyo mumbwira by'urukundo rw'umwana n'umubyeyi uriya mu mama ngiyewe mwitegereje mbona adakunda umwana we nakuriya mu mama nta n'urukundo agira uriya mu mama ahubwo akunda ibintu kurenza uko akunda abana be nge twaraganiriye turi hura imbona nk'ubone sibyo na nyuma ya kamera hari ibiganiro twa ariko uriya mama nta rukundo agira nk'umuntu mukuru arabibonye pe ibyo kuvuga rero ngo akunda umwana we akwekeretse n'umumukundisha ahubwo uvuga uti ngiye ko nkunda umwana wanjye we akaba n'umugore wawe we ndutangire gufata ingamba n'uburyo ugomba kujera iyo situation urimo ariko menya ngo ibintu byahinduye isura sumva nabihera ariko nzajya he nzagenda gute aho mu inama nawe ubu se mu masomo yawe nzongera kumuhingukaho imbere mubwira ngo iki ese murabwirwanira ibyo kuvuga ngo niba umwana we kumukunda byo ntaho ntaho bihuri ibyo wibitekereza ahubwo utekereza urwo umukunda utekereze niba ruzababanisha nta muryango nta mwana ugira kwa nyirakuru nta murumuna w'umusura nta mukuru w'umusura wenda ubwo ibyo byose umva kuko biri kose ariko wenda aho ngaho nyirakuru byara se yaba hari na nyirakuru na sekuru byara se yaba hari wenda ababyara mama we babaye wenda bamubyarutse mwebwe muketse nawe nimba uvuga ati nawe ugiye kumbyaruka mu bana ba oya si wo mugambi nta nubwo niyo ntego ariko ndimo ndibaza ibyiherezo ryabyo ni iri iherezo nyine ubwo kuko mugomba kumenya ko isi iri birindura isi igenda yibinururega none se urambwira ngo sekuru ubwo ari ngewe ngo ndahari ngo na nyirakuru ubyara wowe arahari uburyo tubayeho urabuzi natwe ubwacu sibyo nk'uyu munsi wa none umugore wawe arwaye bikomeye umufite sibyo umufite uba wumva nyoko yaza kumurwaza mukaso yaza kumurwaza nge naza kumurwaza wabigenza ute ibyo nabyo ugomba kubitekereza mushiki wanjye yamurwaza mukabira nanjye njyewe rero urumva mbo ibitekerezo bye ntabwo nzi ahantu bigarukira ariko icyo nagusaba ko nubwo ugomba gutekereza birenze ibya none ahangaha ugatekereza kuri ukareba nabyo kuvuga ngo mushiki wawe yamurwaye ibyo sumva bihagije mushiki wawe azamurwaza se ave ku bitaro ajye ubundi se yarashatse wenda ko urimo kumureba uyu munsi wa none iyo yigiriye ashatse y'umugabo nawe uri i Kigali uzamubwira ngo nave mu majyaruguru aze kurwaza muramukazi we ugasanga nawe afite umwana atari busige cyangwa ugasanga nawe kwa sebukwe baramukeneye akeneye kurwaza muramukazi we rero kugira wenda tworoshye ibintu ngaha nawe ngira inama inama ahubwo ni wowe nyishakaho kubw'amakosa mwakoze wowe n'uriya murumuna wa nyokobukwe sibyo kuko ubona ni ukuvuga ngo umugore n'umugabo ni abantu baba bashamikiye ku miryango ibiri iyo umuryango umwe ubuze kandi uhari aba ari ikibazo gikomeye ubuze kandi uhari aba ari ikibazo gikomeye kandi ikindi wibuke ni uwuvukamirega nawe ntufatika rero ndumva wagombye gutekereza ibirenze ibyo gutekereza wenda ibiriya bintu wishingikirizaho ngo mushiki wawe ni mushiki wawe uyu munsi none kubera ko umuhamagara akakwitaba hari igihe uzaba utakimufiteho uburenganzira ushobora no kumuhamagara telefone ntanayifate ibyo ni ugomba kubitekereza igitekerezo byanjye nawe paka urabizi n'abadukurikira nawe urabizi njye nawe nabibabwiye kuko ikiri gutera bino byose kiri gutuma umuryango wa Sumaya utari kumvikana
ndetse n'umuryango wanjye nawe numvise ko nawe atangiye kubizamo nawe nta uri kumva yuko nyine byose ari njye uri kubitera twabigizemo mu ruhare mu makimbi nawe kugenda kujya na papa ari kwivugira ngo namusebeje icyo ndi kubona gishoboka nyuma y'ibi byose kuko ni ingaruka ninge zose ziri kuza kuko ibi byose iyo bitaza we na ngo ababyeyi nabo babigiremo uruhare mukuntu ngo babe baduha amahoro njye n'umugore wanjye tube twiturije ibindi tuzabe tubikora mu nyuma ariko bakaba badashaka ko bikorwa gisubiza nta kindi ubwo njyewe namaje kubona aho biri gupfira ubwo ngiye kureba n'icyo kubikoraho nyine ni igiki se ntabwo nabivuga nzabivuga ahubwo rekana nabareka ko ndumva ngiye ubwo bise nande nka faka kiri bya none se ugiye igisubizo gitanze ubwo ngubwo gisubize nuko nzikiri kubitanya ndaje ngiye kubyita nkuko nari nababwiye ibindi bazabimenya ariko wagiye ureka kwivumbura save wagiye ureka kwivumbura oya ntagari ukwivumbura oya wagiye ureka kwivumbura nje ndumva bindeze ndumva umutwe ushyushye rekana nyine mbuga nyama nyine gibwa se gisubizo ni ikihe none se pake ko ari byo mba nkubwira urabona uriya mwana uko bizagera ibi ntabwo yemaze kugera mu buryo uriya mukecuru zikoreye umukecuru udashoboka ariko uriya maze kumushyira mu rungu duseye tuganira none ndebera n'uyu muntu ubuse biragenda bite ndetse turabareka rero babane kuriya turakora iki mbese arakubwira ko ikibazo ngo ikibazo arakizi aho giherereye arakizi ni iki keretse niba hari ibindi bafitanye bo batwisha natwe tutazi nukureke bikora wenda ubwo nkabe nk'umuntu ushuti we ugerageze ubikurikirane ubwo ndumva ufite urabona hari igisubizo njyanye nta gisubizo njyanye cyangwa ujya muri ka frizone rumva simbizere rero uko bizagenda